God have mercy upon us. Yesu! Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ko kitazuka we. Yesu! Maana sio kwa huu mnala ulioingia. Wameisha. Mara neza. Bikunze kibasumba. Uzabivuga n'imbere ya hahari. Ubwo nitugera kwa padiri ntuzaceceka. Awe, ndanarushye ngewe pe. Kandi tugeze mu rugo. Nari ndushye, uru rugendo ni rurerure. None wowe mbere yuko tujya no mu rugo, tubanze twicaye tunaganire. Twicare hariya niho heza. Ariko iwanyu ni heza. Haruta iwanyu se? Ntacyo se ubona. Ahubwo Nicara aho uhanaguye. Ayi, gusa. First is red, red is Aha. first. Eh, buretse gato sha. Ndebe niba Kandi wahanaguye. Buretse. Ndagira ngo bishireho, sinshaka kubona sheri wanjye yanduye ku kibuga. Yewe. Sinageze mu rugo, sinugire n'ikibazo. None se ubwo mama wawe arebye akabona ku kibuno wanduye, yakwibaza byinshi. Ariko noneho wahakesheje, urakoze. Ndakeka ntari. Nta myanda iba nawe rero. Mwicaze. Uratuma nseka cyane, iwacu banyumve nurako twahageze. Umukecuru wawe aracyumva ko. Umva nyine, ubu aka gatwenge nari nguse ntiyari kunyumva. Agatwenge ntabwo yakumva. Noneho ufite ukuntu useka kari finyora, useka hari. Ahubwo sinzi n'umuntu umpamagaye. Uheze gani. Ugiye. Reka ahubwo mwitabe twumve uwo ari we. Allo, oui, ni byiza, urumva atari umukobwa, ni sawa. Umutima. Ndi i Remera. Niho nagiye gukorera. Nari kuri Kanombe. Oya. Nari kuri Kanombe, nagira ngo tubonane. Shashari, ndi i Remera hano munsi yo kuri Alpha Plus. Sawa. Wari ubuze ngiye kuguca inyuma. Oya, ntabwo nabikora. Mbese be. Karame. Umuntu uko umubeshye ngo ukoreye i Remera, ngo i Kanombe, ibyo ni ibyo. Umubwiza ukuri ko waje kunsura, ntabwo ndi proud yawe? Chéri, nyine ndi proud yawe, urabizi. Ariko se ubwo ni ngombwa ngo n'abashuti banjye bose mpite mbabwira ko naje kugusura? Niyo wababwira ko waje kunsura, njye numva ntari ubwo neza. Ntibazataha ubukwe bwacu, nta birenze. Anyway, ntabwo bizongera bazi. Okay, aho ntari. Noneho rero sasa njye hari akabazo nshaka no kukwibariza, buri mfitiye amatsiko. Mwiriwe. Sawa bariyora. Wagira ngo ni abarimo ra. Urwana ugiye kunyiba se? God have mercy. Koma nyoko, nta soni ufite? Yesu! Ndi umubyeyi se? Ndi so na nyoko? Ngewe njye nakuneye wowe? Kwihangana, twari tuje kutishoboka nuko twari tubonye mutaje tuyabona. Ferme ta bouche que tempori. Wowe ni mwebwe mwiba hano muri uno mudugudu? Ntabwo ari twebwe twiba ababyeyi. Uza gusura isoko ukaza uguhegereza mu mazu y'abantu. Nari nagira ngo ndebe ko bari manini cyane. God have mercy upon us. Koko ntabwo. Yesu! Kandi ejo twari turi kumwe ku rusengero, twari tunicaranye, ndi n'umuturanyi wawe byongeye. Umva, umva, ndakwiyamye. Ntabwo gusengana njye nawe biguha uburenganzira bwo kuza kumpengereza umupangu. Mwebwe mushaka kwitwara nk'abacengezi muri uno mudugudu, basanzwe banyiba. Birumvikana nimba basanzwe bakwiba. Ubu koko urabona ndi umuntu wakwiba koko? Urabona ndi umuntu waba naraje kukwiba koko, nkaza kukwiba umuturanyi wanjye koko? Ndakwiyamye, ukumva neza, ndakwiyamye ku rugo rwanjye, kumva nta nteguza nshaka. Vana iyo mitambiko aho ngaho. Ese ko mu rugo bari bantumye ishoka ababyeyi? Bari bagutumye ishoka na bene wanyu. Njyewe hari urugo ruhahira urundi? Bari bantumye ngo munteze ku ishoka bari. Ariko reka ushaka iwanyu murwaye iki? Hasi mwakuranganye mukaduteza ishoka. Nyoko cyoko cyoko. Ariko se muzira imbuto wera ku rusengero ko atari zo wera mu? Nta soni ufite? Nera imbuto wa musenzi w'ingenzi igiti cy'amapera. Navugaga kwera k'ubukristo. Ubu bagiye ko usenga koko mubyeyi? Ngo iki komabitwe? Njyewe reka nkubwire, nagukuraho iyo rukeza ngago rwose. Ushaka no kunkubita? Nyoko cyoko, njyewe ntabwo nye nk'isi ishoka bamureka God mbanze. have mercy upon Bene mureka mbanze, muri abajura mw'abakristo. Byawe n'ubundi natwe Yesu! ibyacu. Ariko murakoze, ntabwo tubagiye gushima. Ngaho ugenda ushime nyoko wambwawe ukuntu ukareba. Ako chéri, nawe ibibazo byawe ngaho mbaza numva. Mbese chéri, ko bajya bavuga ngo abagabo bagira ibiti byinshi, nkaba ntazo? God have Iyi mercy upon nkonera us. ntazo wabona ziba mu rugo. Yesu! Ahubwo se ko njya numva ngo hari ukuntu abakobwa mugira igishyimbo, abo we ntacyo nabonye, bivuze ko haba amoko abiri y'abakobwa: abafite igishyimbo Yesu! n'abatagifite. Bakubwiye ko kibaho? Hagati y'amaguru. God have mercy upon us. Yesu! None se ko ugiye? Genda intambike wambwa akazi ikintu kinkubise tutari abana muri tubana ntikizangira mu nzu. Yesu! Ese papa ntariyo noneho yampa? Fifi, garuka hano. Nakubonye, zana ayo mabingana. Ukareba ngo urujanga rwaguye mu mazi, ariko ugiye kwigira. God have mercy upon us. Rero buriya reka Yesu! nkubwire. Uri kumva aka kazosi kawe Mama kameze yangu. nk'akisunzu. Game over. Nzagukata. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ah, Iyi mitambiko yawe uyizunguza uyizunguza. God have Abo mercy upon bashuti us. bawe bakagera hano mu rugo ni abahe? Yesu! None se zishe nabwo sinari mvuye kureba Sandrine. Umva, uwo Sandirine rero araza gutumya ngo ukore. Tambuka, injira, injira. Sha chéri wanjye natemereye impano agahita nambabarira, ndaba ndi imbwa ndagaswe. God have mercy upon us. Yesu! Uragenzwa n'iki wowe? Nje gusura chéri wanjye. Chéri wawe nde? Chéri wanjye Fifi. Eh, mama yangu. Game over. Mwenye uwanja Vivi, wake ni wowe. kaingia sasa. Nari nkuzaniye impano none papa warankubise. Kai, maana soko Nyambi. linaloingia. Eh, eh, Yesu! God have mercy upon us. Yesu! Izi ni za nyabingi zabo ziri Mama yangu. kumuzunguruka. Game over. Musa arapfuye koko? Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ah, game ishaisha hii. Maana soko huu mnala ulioingia. Eh, wameisha. Yesu we! Uniciye umugabo. Mama yangu. Bagiye gufunga Game imyaka over. 60, ikindi kandi Mwenye uranampfakaje. uwanja wake kaingia sasa. Kanze kwerekana. Game ishaisha hii. Maana soko huu mnala Kazuka we! ulioingia. Eh, wameisha. Ntabwo yakira. Ubu bagiye kumpanya n'amagi. Bagiye kugufunga God imyaka have 60 mercy upon us. yose. Yesu! Ndashaka gutaha.